Nkaba n'umuhanga gushora umuheto. Nigeze kubabwira nta maraso meza aruta amakuta. Njyewe narasitaye nduka amatindi, burya ni mwene nyina wazikuze, ariko nkagira n'ingweba n'indangamuntu. Ntabwo ndi ingurube, njya nsora mu karere mfite itarasi. Reka mbashengere ndishimye, reka mbabwire ga nshuti zanjye, nta nubwo ndi umukombata, ndi umuhanga. Burya nduzuye wa Nyarubisi, ndi umugogo ndipire, burya ndi mwene nyina wazikuze. Reka mbashengere cya gishengo, nabonye inka zahirikiye ikibara, ariko umuseke utamitse ziraniga, nuko izuba rivuye zisaba imitavu. Izo nyana zonke era ku ntego, zonka urusasu ruri mu gutaka, nsigaye nitwa rutegamubiri. Mwiza w'umuse wanjye, nyina yayimiye kuri Murungu, kandi burya yimye ndi kuyireba. Icyari kimbabaje nuko yari izo kivuna imbavu, ariko zikaba mwitwa rukwerera. Yari yarabanje kwimagura ingumba, nuko zicurira ku mpamiri bitagata ko biturwa na mwene cyona. Nsanga izabo zikutse umunyu, ariko izacu nanga kuzuhiza, ndazigurira, nuko ndawuzitundira uw'igitundwe. Tira burebure bwa Dominiko, ariko yari mwene Munyarugendo, nuko nkuriye koti vuguta nkomeje amona inturage z'iwanjye. Ni kizimyambondo. Nakora umwana mu kimiro, ntinare kuri za ruziga zikomeye, ugeze ahacashe nturage ku muzinga, igituri nari mfite zirakimara. Nibwo nakuye n'umushumba, nkaja mubwira mushinyagurira, ariko nkaja mvanga endo, nuko nkuriye koti vuguta nkomeje amona inturage z'iwanjye. Ni kizimyambondo. Nakora umwana mu kimiro, ntinare kuri za ruziga zikomeye, ugeze ahacashe nturage ku muzinga, igituri nari mfite zirakimara. Nibwo nakuye n'umushumba, nkaja mubwira mushinyagurira, ariko nkaja mvangamo kumusekera, nuko ndamukaranganya mu bishungo, ntizibirindira uzigoragore dukure tudasebanije. Kandi yari yaje yuhiza yiyenza, nuko bitagatanye zambaguza utugomba umuraro, zigambanye zima agasaku, nuko zigerenya n'umusubizo. Nibwo namwakuye zigezesha muntu harangutse inzira kurutwa, nuko kinakwibuga rubyirukanwa. Burya ari nziza rubangurira amugabo wa mama imaze kuduhina. Reka ducunguze uburyo umwete na pasitora aradutegereje. Burya ndaje sendegeye umuhanga mwene kavuge wo mu bahanga, nkaba n'umuhanga gufora umuheto. Basanze arasa adasakiranye umukinzi, amutera ubwoba kirangamiye inkwaya, inkwaya mu rwiba yakararutse. Burya ni imanzi ya Jyamugema ya Janvier n'impende ya Fikiri n'intambira bigwi y'abahanga twahamije igitaramo yambangikanye na zikuza singira ubwoba akera inkwaya y'inka zanyu. Nshuti yanjye, mubyeyi wanjye, murakoze cyane, murakoze kunkamira. Ba bakobwa rero n'ubundi barambanjurira, murakoze cyane. Ujya ndaje ruhutira giti gwa giti ngwa sintindiganya gutukura iwacu, bankundiye kudatinya byangiza ingangare, nitwaje ibiti igiye kuri Murungu, kandi burya yimye ndi kuyireba. Icyari kimbabaje nuko yari izo kivuna imbavu, ariko zikaba mwitwa rukwerera. Yari yarabanje kwimagura ingumba, nuko zicurira ku mpamiri bitagata ko biturwa na mwene cyona. Nsanga izabo zikutse umunyu, ariko izacu nanga kuzuhiza, ndazigurira, nuko ndawuzitundira uw'igitundwe. Tira burebure bwa Dominiko, ariko yari mwene Munyarugendo, nuko nkuriye. Ngiye kotivuguta nkomeje amona inturagezi wanjye. Ni kizimyambogo. Nakora umwana mu kimiro, ntinare kuri za ruziga zikomeye. Ugeze ahakesha ntubage ku muzinga, igituri nari mfite zirakimara. Nibwo nakuye n'umushumba, nkaja mubwira mushinyagurira, ariko nkaja mvanga no kumusekera, nuko ndamukaranganya mu bishungo. Ntizibirinde uruzigoragore dukure tudasebanije, kandi yari yaje yuhiza yiyenza, nuko bitagatanye zambaguza utugomba umuraro zigambanye zimagasaku, nuko zigerege n'umusubizo. Nibwo namwakuye zigezesha muntu harangutse inzira kurutwa, nuko kinakwibuga rugirukana. Burya ari nziza rubangurira amugabo wa mama imaze kuduhina. Reka ducunguze uburyo umwete na pasitora aradutegereje. Burya naje sendegeye umuhanga mwene kavugiye mu bahanga, nkaba n'umuhanga gufora umuheto. Basanze arasa asakiranye umukinzi amutera ubwoba kirangamiye inkwaya inkwaya mu rugiba yakararutse. Burya imanzi ya Jyamugema ya Janvier n'impende ya Fikiri n'intambira bigwi y'abahanga twahamije igitaramo yambangikanye na zikuze singira ubwoba akera inkwaya y'inka zanyu. Inshuti yanjye, mubyeyi wanjye, murakoze cyane, murakoze kunkamira. Ba bakobwa rero n'ubundi barambanjurira, murakoze cyane. Ujya ndaje ruhutira giti gwa giti nko sintiniganya gutukura iwacu bankundiye kudatinya byangiza ingangare nitwaje ibitugu by'abagabo. Ubabaza abo mwakuranye shenge, ubajijije iki? Ntabarire nimwihanagure mwicecekere. Wibabaza imahanaya zo kugurira impundu ushire ku rutugu, nuhura naduyu zo mumena umutwe umudamazera. Wibabaza imahanaya zo kugurira Bibiliya uje uyisoma, utaba umupagani ukabura mu ijuru uri umudamazera. Yewe wibabaza imahana yakwiremeye umudamazera. Ntagantagorama kibaca umuringa ntakivogere ngaruka ni kuri imineke nasonga amanuka mbaraga naje bakuremba batangiza impebe ndishaka mu bahanga korera ku nkoni no ku ngofero data nsubire mu nka. Murakoze cyane.